Ubabaza imitima, ukagwana intambara ntuzivemo, ugasanga uwo wakunze ifitiye undi. Olala we, tukagwana intambara ntuzivemo, umutima ukananirwa kubibamo, ugasanga ubwo buribwe mu mitima yo birajyana mama. Imana nawe, uyu munsi turarya yanjye na yawe, turangije uyu mwaka turi kumwe, turi kumwe aye. Ndashaka kwishimana nawe, uyu munsi turarya yanjye na yawe, turangije uyu mwaka turi kumwe, turi kumwe. Iyo ndirimbo udutayemo se niwe muhanzi uramuzi? Fernando. Fernando? Eh. Ese ugiriye ubuntu bwo guhura na Fernando, niki wamubaza, niki wamubaza? Namusaba kuntembereza i Kigali. Aha, kuntembereza i Kigali, icyo nicyo cya mbere. Kumusuhuza. Ukamusuhuza. Kumuririmbira indirimbo ze zose. Ukamuririmbira indirimbo ze zose. Mwaramutse neza abanyarwanda, abanyarwandakazi. Nitwa Cyiza de wa mwana mwakunze cyane witwa Ganzi. Aka kanya namuzanye aha. Ganzi, wameze ute? Izi fresh. Umeze fresh? Eh. Biragenda. Ni icyo wabwira abanyarwanda? Tangira ubereke nyine, ubereke ko nawe bishimiye. Banyita Ganza Mariyo Christian. Mukomere, mukomere. Vuga cyane, vuga cyane, sibyo? Banyita Ganza Mariyo Christian, mukomere, ndabasuhuje. Aha, okay. Nta kuntu se watangira udutamo? Tangira udutamo, ariko nkuko kwa kundi tujya tubigenza nyine. Tangira udutamo. Urukundo rubabaza imitima, ukagwana intambara ntuzivemo, ugasanga uwo wakunze ifitiye undi. Olala we, tukagwana intambara ntuzivemo, umutima ukananirwa kubibamo, ugasanga ubwo buribwe mu mitima yo birajyana mama. Ganza, kuzi kuririmba? Ese ubundi ndagira ngo umbwire, sibyo, ni ryari wamenye ko uzi kuririmba? Namenye. Ni ryari wamenye ko uzi kuririmba? Nabimenye hashize igihe. Hasize igihe? Eh. Uririmba neza. Iyo ndirimbo udutayemo se niwe muhanzi uramuzi? Fernando. Fernando? Eh. Ese ugiriye ubuntu bwo guhura na Fernando, niki wamubaza, niki wamubaza? Namusaba kuntembereza i Kigali. Aha, kuntembereza i Kigali, icyo nicyo cya mbere. Kumusuhuza. Ukamusuhuza. Kumuririmbira indirimbo ze zose. Ukamuririmbira indirimbo ze zose. Urakoze cyane. Abantu rero baradukunze, abadukunze kuri TikTok, reka hagati aho tubashimire. Channel yacu yatangiye yitwa Cyiza De, ariko Cyiza De ni ngewe. Umwana namuzanye yitwa Ganza, mwaramukunze, muramwishimira. Ariko mbere yuko dukomeza ikiganiro, ndagira ngo udutemo kakarimbo ka DJ Pius, sikibuka aka kantu yaririmbye. Ntabwo ukivuga neza se ngo nkwibutse? Ni ka karimbo kavuga isi yabaye. Iyo ni ya Fernando, sibyo? Ariko ya yindi ya DJ Pius niyo nshaka, ya yindi ya Bonane nyine yo gusoza umwaka, kwibuka ngo igitemo. Ndashaka kwishimana nawe, uyu munsi turarya yanjye na yawe, turangije uyu mwaka turi kumwe, turi kumwe aye. Ndashaka kwishimana nawe, uyu munsi turarya yanjye na yawe, turangije uyu Kureba kuri mwaka kamera, turi sibyo? kumwe, turi kumwe. Urakoze cyane Ganza. Mbese Ganza, uramutse ugize amahirwe, sibyo, ukajya muri studio, si wambwiye ko ufite indirimbo? Hajya watangiye guhimba indirimbo ugeze mu wa kangahe? Mu wa mbere. Mu wa mbere. Iyo ndirimbo se uracyayibuka? Iyo ndirimbo hari uracyayibuka? Eh. Izina ryayo uracyayibuka se? Eh. Ariko uvuga uri kureba kuri kamera, uri guseka, sibyo se? Eh. Uvuga uri guseka wisanzuye, sibyo? Eh. Iyo ndirimbo uracyayibuka? Yego. Okay, waturirimbiraho gake se ko indirimbo yawe wahimbye, cyangwa ntabwo ukibuka neza? Uvugishe ukuri, sibyo? Ntabwo kuyibuka neza. Ntabwo ukibuka neza, ariko wenda reka twizere ko uzayibuka. None Ganza, ubu ngubu urumva uramutse, sibyo, ugiye amahirwe yo gukundana bari abahanzi, yo guhura na bari abahanzi ukunda, sibyo? Uzamurirwe, sibyo? Uzamurirwe. Yego. Uramutse ugiriwe amahirwe yo guhura na bari abahanzi, ni igiki wabasaba cya mbere? Abasaba kungendereza mu mujyi wa Kigali. Ku bijyanye n'umuziki, ni iki wabasaba? Kunjyana ku ishuri. Kukujyana ku ishuri ry'umuziki, ukiga umuziki, ukaba wakomereza mu muziki. Urakoze cyane. Rero tugiye gusoza, ndagira ngo umanze uteme Abanyarwanda indirimbo ushaka, umuhanzi ushaka wowe udutemo, uteme Abanyarwanda mu gusoza, sibyo? Mu gusoza tama Abanyarwanda akaririmbo ako ushaka. Chéri wanjye giriya ndamukunda iriya, abandi banjye iriya, tujyane muri yede. Chéri wanjye iriya ndamukunda iriya, abandi banjye iriya, tujyane muri yede. Ah, murakoze cyane kudukurikira. Iyi ni wa mwana mwakunze witwa Ganza, njye nitwa Cyiza De. Uyu munsi nari namuzanye ngo mukoreshe akaganiro gatoya ku byerekeye ku mpano ye. Murakoze cyane kudukurikira, murakoze cyane, nta kindi gihe.